ariko ni umwanaliste w'umupira wagira ngo ni umunyamakuru w'umupira afite analysis mu kijyanye na football akurikirana umupira masaha ane urubuga rw'imikino ninjoro bwo hari match naye akaza kwireba amasaha atandatu mu mupira aba yari ibyo akunda se nibyo akunda ariko afite he talent afite he nihe afite vision nimba ari byo akunda kuko ariho afite vision natangiye gusoma none ahubwo nibitabo by'imipira kongiye kubaha ikaze kuri Shilo TV muri cya kiganiro think like a billionaire become a billionaire tekereza nk'umubilioneri cyangwa se nk'umuherwe then uhinduke umuherwe n'igitabo cyanditswe na Scott Anderson turi kuri Shilo TV nkaba ndi Charlotte Kanyange nkaba nari njye nyine ndi kumwe na Bosco Bosco umeze gute meze neza cyane meze neza cyane yego uyu munsi dufitiye akahe gashya bakunzi bacu bo kuri Shilo TV ku gitabo think like a billionaire yes ni mu gitabo think like a billionaire and became a billionaire twitiriye ikiganiro cyacu rero uyu munsi tukaba dufite undi mutwe ugira uti billionaires cyangwa se abaherwe bakora bategura uyu munsi ku mahirwe ya hazaza yes ku mahirwe ya hazaza bo barategura uyu munsi nibyo tujye kuganiraho rero muri chapter ikurikira izambere nize ko bazikurikiye izambere benshi barazikurikiye bamwe baduhaye feedback abandi baduhaye commentary kandi commentary zanyu nizo mumaro commentary zacu zanyu ziradufasha twebwe kandi tunezezwa no gusangira namwe nkuko iyi chapitre ifite umutwe uvuga ngo I will prepare someday my chance will come bivuze ngo nditegura umunsi wanjye igihe kimwe amahirwe yanjye azaza nkuko tubizi buri wese agira amahirwe mu rugendo rwe kandi nubwo yatinda azaza urasabwa kwitegura Bosco murakoze cyane rero reka dutangiye ikiganiro twanzika tubashimiye kandi tubabwira ngo mukore subscribe share na comment benshi mwanareba kuri email buri ya Shilo TV biriho bakatwandikira email cyane cyane aba young entrepreneurs tukaganira tukabasura tukaganira tukayereka urubyiruko cyangwa tukashishikariza urubyiruko cyangwa n'abandi bantu aho tugeze kuko nishema yes reka dutangiye ikiganiro cyacu rero nzategura ndategura uyu munsi amahirwe yanjye azaza umunsi azakuzira yes azanzira bisobanuye ko umuntu ashobora kuba ntacyo afite uyu munsi ariko akitegura nk'umuntu uzagiye cyabona mu kwizera wenda icyo ni kimwe mu kwizera ariko no kuvuga ngo ese ejo ndamutse mbaye uwo nshaka kuba we nge ndi ku ruhe rwego uyu munsi rwo kugira ngo ejo nindamuka mbaye wa muntu bizaba binkwiriye koko Scott Anderson we yaravuze ngo abakire cyangwa se ababillionaire cyangwa se abantu bafite imitekerereze yo kuzaba baherwe bahora bateguye nta kintu gipfa kubatungura we yaravuze ngo abakire bategura uyu munsi bategurira ejo nuko ngo ibintu abari gukora uyu munsi ibintu abari kushyiramo imbaraga nyinshi ibintu a spending ha masaha yowe menshi abategurira ejo ariko aravuga ngo abadafite iyo myumvire cyangwa se abadafite ibyo bitekerezo bakora ibintu byo munsi gusa yakumva yariye yakumva yabonye yo kwishyura inzu nk'abantu baba mu mujyi wa Kigali akumva birarangiye ntatekereze ejo bizabimeze gute Yes urakoze cyane bo bizera ko amahirwe ahora akinguye imiryango y'amahirwe ihora ikinguye igihe cyacyo cyose amahirwe azamuzira rero agategura ibyo uyu munsi ari gukora bikaba bimuhesha mbega ari gutegura inzira no guharura inzira azacamo agiye gusingira aya mahirwe ye Yes rero iyo nzira ibimeze ite nibyo abakirine ni icyo turi kuvuga ngo billionaires barategura bagategura niyo mpamvu twavuga ngo waba ushaka gutangira business waba ushaka kwifuza wifuza kuzajya ku rwego runaka ariko uyu munsi akaba ari utari urugero nta kazi ufite kandi urifuza gutangira business yawe cyangwa se urifuza kujya kwaka kazi ariko si uyu munsi imbuzi ko wenda twavuga twafata urugero ku muntu ushaka kwaka kazi ako kabazi ko gakenera icyongereza cyangwa se gakenera urundi rurimi ku bantu wenda bize nimbuzi kuri week mu cyongereza ukaba uri ubwo wakagombye kuba nubwo wicaye nta kazi ufite wakize indimi cyane cyane icyongereza ukagerageza kukiga kugira ngo y'amahirwe nazo umunsi umwe atazagucika yeah
ikindi yaravuze ngo biba byiza nkuko yakomeje avuga ngo gutegura ni ingira kamaro gutegurane biragufasha binakurinda stress hari ikindi kintu navugaho wenda nk'abantu bafite business cyangwa se bafite imishinga biba byiza cyane iyo uteguye wa mushinga ukawandika neza hahandi uhuye na ya mahirwe yawe nkuko Scott Anderson avuga ngo hari gihe amahirwe kuzira ariko rimwe na rimwe hari abantu baya missinga cyangwa se abaca mu myanya y'intoki kuko batateguye ya biroroshye we yatanze urugero rw'umuntu ngo waje yashakaga kugura ubutaka ariko afite iminsi 45 none waraza arambwira ngo Scott ndashaka kugura ubutaka ngo nkazubakama inzu nkahita nyigurisha Scott aramubaza se ufite amafaranga ese ufite uzakubakira inzu ese ufite igishushanyo mbonera cy'inzu ndamubwira ati no ibi nibyo niyo mpamvu inzanye nyine nje kukureba wait avuga ati ya impamvu bitaye gushoboka niyo mpamvu yanakiguza gahomba nuko ntabyo yergeza ategura ahubwo yabonye ubutaka ahita yumva ko agiye kubikora ndakubwira ngo muri planize mu bintu ahahise hose ntabwo yigeze atekereza kuba yagura ikibanza akubakama inzu akazazigurisha ahubwo yabonye ikibanza yumvise amafaranga yumvise yabona ati ngiye kubikora kuba wa yes kuba wabibona ukabona opportunity utaziteguye yuzigiye mushobora guhomba kuko ashobora kuba atari za opportunity zawe none Bosco mfite ikibazo sinzi niba nawe dukurikiye bashobora kwibaza icyo kibazo wenda urugero ugize amahirwe mu buzima uhuye na presida presida mugahurira muri essentiel wenda uje mu nyubako runaka winje muri essentiel uhuyemo na presida kandi afite amasegonda make muri essentiel kandi uko biri kose uragomba kumubwira ibyawe kugira ngo urogerageze uburyo umwibwira yumve wa mushinga wawe kugira ngo azagufate uransubirije uransubirije kuko ndagukopeje ndamutse ngize umugisha wo guhuranya na nyakubahwa perezida wa repubulika ni ya mahirwe nari ntegereje azaza yari kuzaza rero icyo naba narakoze bwa mbere ni ukuba nateguye yanzira nakubwiraga none iyo nzira niyo nahita mubwira direct nahita mubwira nti nyakubahwa perezida wa repubulika ndi umwe mu bo muyoboye ndi urubyiruko narize aya mashuri nsanga bidahagije ko nafasha urundi rubyiruko guhanga akazi none nyakubahwa perezida wa repubulika ngo nshaka gukora ibi n'ibindi muri ibi n'ibi ndi mu buhinzi n'ubworozi natangije aya ngaya ariko nibwo ubushobozi bwanjye niho ngeze ndabona bitagere neza kubera ubushobozi yakubahwa perezida wa repubulika ndabakunda kandi nafashe yaba yamaze gusohoka muri esanseri ntabwo ibyo byose yabirindiye no nyine wampaye amasegonda makumyabiri icyo nakuye cya mbere ni ukumusuhuza namara kumusuhuza nkamwibwira namara kumwibwira nkamubwira icyo nkora n'impamvu ngikora then nkamubwira nti byari byiza guhura namwe mu masegonda makumyabiri nabyumvise ko Bobo cyangwa se Bosco kimwe mu byo yavuga ari umushinga wiwe yavuga amazina ye yamwibwira icya kabiri akamushimira icya gatatu akavuga umushinga wiwe ese wowe utarateguye muhuye wamubwira iki nawe ubitekerezeho uhuye na perezida muri esanseri yihuta ni amasegonda makumyabiri wamubwira iki kandi ari we opportunity yawe izaturukaho ikibazo cya kabiri mfite Bosco welcome uramutse ufite umushinga utarawuteguye mu nyandiko ukiri mu mutwe wawe kandi nanone urongeye uhuye na perezida kandi ugomba kumukuraho wenda tubyita igishoro ko ashobora kukuremera you never know utarateguye umushinga wawe wanditse ese birashoboka ko bivuze ngo nta nugura utangira birashoboka ko wamubwiza amagambo cyangwa biba byiza byuzuye iyo wawuteguye wanditse ubundi ikintu cya mbere turi kuvuga I will prepare my chance will come someday. Means nzategura amahirwe yanjye umunsi umwe azaza. Amahirwe ni n'ukuhuye na perezida. Ntabwo perezida azajya kumwereka muri aya masegonda muri releveta ntabwo amwereka ibintu byanditse. Ntabwo uba wajyanye dokima. Urugero nayo ngiye kwa makuza yaje kwa makuza kwibanga. Hanze hari abantu bamurinze ariko ntawe ubizi ntago namwereka ntago najya idokema ahubwo icya mbere nimba ufite vision nimba ufite aho werekeza ugomba kuhagendana mu mutwe ufite
from A to Z ufite intangiriro kugeza ku mpera z'umushinga wawe ku buryo nk'urugero uyu munsi umbaje ngo who is Bosco tomorrow yes ejo namukubwira mu myaka 10 ndahaza nuko nyine ya vision kuhareba ukavuga ati mu myaka 10 n'uyu Bosco ngenda haze bivuze ngo wowe wariteguye yes nariteguye kamwe neza neza mbonye opportunity icyo bita turi kwita chance nahita mubwira ngo nyakuwa peza republika nitwa Bosco nize chemistry mfite umushinga wa agribusiness kubera ko nabonye ko mu Rwanda kazi ari gakenya bitewe n'urubyiruko kuri kurangiza kaminuza natangiye umushinga bitewe nuko nabonaga nanjye hari urwego nshaka kugezaho bagenzi banjye nanjye ubwanjye nkiteza imbere n'igihugu muri rusange natangije ayangaya ndanderekeza ahangaya icyo ngicyo nk'umuntu uri president ushaka gushyigikira urubyiruko nk'uko abikora usibye n'urubyiruko afasha n'abandi bantu basanzwe direct yahita abayarangije kumva igitekerezo arasohoka nk'umuntu uri president ntago ashaka kukubwira ngo urakoze kunyebwira ngo mpayo n'umushinga ahita yumva ko ufite ibitekerezo ariko ikiburane amafaranga nubwo watangije make hari icyo yagukorera akakuzamura niyo mpamvu ushobora icyo ashobora kugenda ze akagufasha ariko atanagufashije nta kibazo icyifuzo cyacyageze kuri president ahubwo ni courage yo kugira ngo ukomeze kuko president wa republika sabereho kugomeza kudufasha gusa tugomba natwe gushyiramo imbaraga tukifasha ariko bibaye byiza yahita gufasha nanone niyo yakubwira ati courage iyo courage ya president zirahagije urwo rwari rumwe mu ngero zo guhura n'amahirwe yawe urwo rwari rumwe mu ngero nanone mbisubiremo rwo guhura n'amahirwe yawe ntiwamenya ngo ibyawe biherereye hehe wenda nk'ikintu cyagufasha kandi kikagufasha cyane ariko iyo uhora witeguye urakomera muri wowe kandi ugakomeza urugendo bikorohe ese Bosco hari umuntu cyangwa se hari abantu ushobora kubuzi wenda nkuko twabwiye tugitangira kino gitabo Scott yes. Anderson numupasteur numwanditsi w'igitabo numumilioneri numubilioneri I mean ariko by'umwihariko akaba numupasteur yes. Ese hari nk'abantu wenda muri bibiliya baba barabaye urugero rwiza rwo kwitegura yeah, mbere nk'uko tujya muri Bible reka hari urugero rwiza nzi rw'umugabo bita Jadokastar n'umunyamakuru kuri BNB yagiye mu gikombe cy'isi muri South Africa cyake cyabaye South Africa agezeyo yari we munyamakuru wa mbere wari ugiye ahagarara radio yigenga akoraga kuri radio Teredis kuri radio dis agezeyo ahura n'umugisho kubona Usain Bolt uyu we wa mbere mu isiganwa ry'amaguru ahura nawe yari afite ibikoresho byombi afite na cameraman we ari we muntu ugize umugisha guhura nawe mu munyafrika ako kanya interview ye gufata ye guhita bumusare kwise ariko barambiye ngo nyakubaho andi umunya yaramubwiye ngo nyakubaho andi umunyamakuru twavugara mu ama interview undambwiye ati no siga kamera usige everything ubundi uze tuganira kuko yarafite aba bodyguard yego ara buri yaravuze ati ngiyewe nicyo kintu nibaje nicujije byaramubabaje kuri we yaranze yanze kujyayo uyu yaragiye nyine baragaraye ko nta muntu ufite gihamya usibye twawe ngashobora kugusinya autograph ariko ku munyamakuru nkuru ukomeye mu gihugu tuzi icyaba icyo yashakaga nyine no guhita amenyekana yes kandi ni yari na interview cyamamare ariko bisobanuye ko amahirwe ashobora kuza udafite bya bintu udafite za document ufite udateguye yes imishinga ntago iba muri document iba mu mutwe iyo ugendana nibwo ubasha kwikontrola iyo ugendana nibwo ubasha kumenya ngo mpuye n'uriya muntu akane ntabwo uriya muntu twagendana kubera ko mfite icyerekezo ariko we biri mu nyandiko muragendana wamara kuyoba wagera mu rugo ugasanga za nyandiko turi gukomeza tuvuga kuri chapitre ikomeza kutubwira ngo twitegure amahirwe yacu ashobora kuza ejo ashobora kuza ejo bundi ariko arahari ese Bosco tujya tubona wenda reka mvuge muri Kigali yes unyemere nkoresha muri Kigali yego ugasanga umuntu Eda yarize ntiyabona akazi kandi yize ari umuhanga yize agira amanota meza ariko ntiyabonye akazi ubuzima buramugoye kandi aturuka muri famiye isa nkaho reka mvuge ngo ni famiye ikennye muri famiye ikennye aturukamo ntago ishobora kumufasha nta nkunga namba ishobora kumutera amazi hafi imyaka 5 hanze atari kwiga kandi nta kazi afite
uwo muntu muri make yamaze guta icyizere cy'ubuzima reka mbivuge gutyo cyangwa se ntaragita cyose ariko afite agahinda mw'ukuntu kubushomeri cyangwa se kubukene ese uwo muntu muhuye wamubwira iki wenda mbere yuko ngicyo njya ku kintu cyo kumubwira reka nibaze ese ubundi umuntu wese wiga abazabona akazi uri kumbaza mbere yuko ngisubiza abanzu mbwira umuntu wese wiga abazabona akazi ku ruhande rwanjye yes. kubona akazi ishobora kuba imwe mu nzira buri munyeshuri wese atekereza aho niho bipfira aho niho bipfira twiga buri wese ashaka akazi nanjye niko byimbyumva niko nizemeze niga nyine buri muntu wese yiga avuga ngo nzakuremo company ikomeye ako izo company urugero tujye tureba nibihugu duturukamo mbere yuko wenda tubize ikibazo cyuko ubushomeye mumere nabi sibyo ndabyumva pe kandi biranumvikana reka tumanze turebe ikibazo cy'ibihugu byacu byo muri Afrika ntago turi China Alibaba Group iha miliyoni 20 abakozi akazi ku bantu ku bashinwa iyo Alibaba ntago iba muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda none kaminuza iyo Erika University of Rwanda UK Mount Kenya ni kaminuza zose mu Rwanda zirasora abanyeshuri bagerageza bararenga 100 ese 100 birahita bibona akazi mu gihugu cy'u Rwanda birakoraye umunyeshuri so wiga kaminuza ko turi intiti nyine tuba tuvuga ngo turi abanyabwenge wowe ntubibona ko nubwo ugiye mu wa mbere kaminuza wenda tumufate abafinalist abantu bajya kurangiza cyangwa mu wa kabiri niba bazi ubwenge tubafateho urugero niba ubona bagenzi bawe bamaze imyaka ibiri hanze akazi barakabuze cyangwa se nabo bakabonye bakabona ari gake ukabona nyine harangije wenda muri class yanyu harangije abantu 30 abakabonye ni makumyabiri icumi kuki utatekereza ngo ese ndamutse ntabonye akazi plan B yanjye niye ese wa muntu yari afite plan B ese plan B rega plan B ntago ari ukuvuga hariho leta y'u Rwanda nayo imaze kuyibonye ko amareta yabonye ko urubyiruko hari ikibazo cy'akazi kubera izo nganda kubera iki ari byo perezida ahora ashishikariza abashoramari tugira amahirwe perezida akabashishikariza kugira hari noneho hari n'ibihugu abashoramari bati nya kujyayo kubera umutekano muke none twebwe wenda dufite umutekano u Rwanda ruri gutera imbere abo bashoramari bari kuza n'umugisha ariko n'ubu ntibazahaza isoko ry'urubyiruko rushaka akazi rero urubyiruko tugomba gutekereza plan B ni iyihe ese we ntago wagenda wenda bashyizeho ikigega BDF yes ikigega kidufasha kubona inguzanyo cyane cyane urubyiruko rurangije kwiga ya wa munero wabuze nagende yegere mugenze ntazamubura nawe ufite icyo kibazo bashinga kawe begere BDF nicyo navuga urugero rwiza cyane urakoze byinshi ngewe nsubirijwemo kandi nzi ko n'abadukurikiye hari byinshi bashobora kuba basubirijwemo gusa ikindi kintu nakongeraho ku ruhande rwanjye namubwira ngo itegure uko biri kose nubwo utarabona akazi uko biri kose nubwo ubuzima bushobora kuba bugoye ariko urasabwa kwitegura gutegura umutima gutegura mu mutwe we spending igihe cyawe mu bidafite umumara ahubwo komeza witegure rimwe amahirwe yawe azaza kuko twaremewe amahirwe kandi twaremewe imigisha mu nzira zacu hari urugero rumwe rwa Noah benshi baramuzi muri Bible Noah Imana yamubwiye kubaza inkuge arabikora ntiyanibaza ngo ubusimvura itaguye uko ni kwa kwitegura n'urugendo rwo kwitegura ariko finally imvura yaje kugwa ariko umuryango we wararokotse kuko Noah yariteguye igihe cy'imvura kigera yararangije kubaka ya nkuge ni kimwe na David buriya kuba yararwanye na Goliath ni yari amahirwe ni bato yagomba kunyuramo ni inzira yagomba gucamo kugira ngo ubumwami kugira ngo abantu ba Israel babone ko afite imbaraga zo kuba yayobora igihugu hari icyo werekana kugira ngo werekane ko ufite imbaraga zo kuba waba umuyobozi wagira company wagira business yawe ibyo bintu ucamo rero ntago uzaca nyine urwana na Goliath wawe ntago ari nubwo bushomeri ariko ibitekerezo rero uzagira mu bwo bushomeri nimba ari education nimba ari agribusiness nimba ari amashyamba icyo wize cyari cyo cyose even niyo waba ari high school ukaba wabuze amahirwe yo gukomeza
nta burezi busaza niwe wabutarize nta education ni saza nimba ushaka gukora business mu buhinzi n'ubworozi tangira usoma ibitabo by'ubuhinzi n'ubworozi ariko ikibazo usanga urubyiruko umuntu yize wenda finance ntiyayabona akazi ariko n'umwanaliste w'umupira wagira ngo n'umunyamakuru w'umupira afite analysis mu kijyanye na football akurikirana umupira masaha ane urubuga rw'imikino ninjoro bwo hari match naye akaza kwireba amasaha atandatu mu mupira aba yari ibyo akunda se nibyo akunda ariko afite he talent afite he ni he afite vision nimba ari ibyo akunda kuko ariho afite vision natangiye gusoma none ahubwo n'ibitabo by'imipira bivuga kuri football kugira ngo ejo n'amahirwe naza muri football azahita yafata ariko nimba atari hubona vision yawe wihamara amasaha atandatu genda uyamare hahantu ushaka vision yawe no kuvuga ngo dukwiriye gutegura ubuzima bwacu tukirinda kubuvanga na entertainment nk'igice cy'ubuzima bwacu yes. Niba wenda ku rugero yaravuze umupira abantu benshi bakunda umupira nange ndi kwiga kuwukunda nibinkundira ariko wifata niba ari amasaha atanu wikumva ko ariho ugomba kumara amasaha menshi kandi uri gutekereza ko wifuza kuba umuhinzi mworozi w'umwuga yes ukire gufata igihe cyawe ukiga ibigendanye n'ubuhinzi mworozi n'abahinzi borozi buryo babayeho ibyo bakora kugira ngo uzabe mwiza kurushaho muri iyo field yes uzabe mwiza kurushaho muri iyo field wifata igihe cyawe kinini ngo gishyire mu bintu bitasa bitari yo vision yawe nujya muri nujya ku mwanalist kuri televiziyo runaka muri football ukabona ariyo mpano yawe itoke tangira noneho aho gusoma bya bitabo ariko imbi ubona uri muri business uri muri agri business imbi ubona what is the finance ukabona akazi kabuze tangira utekereze ngo ariko finance ubundi ko nayize ntago najya gufinancing ibyanjye ese ibyanjye nawe finance ga gute ese senksa yawe yo ubundi ubasha kuyacunga nayacunga gute igihumbi cyo nagicunga noneho utangiye kureba ese ni gute ba saving strategy ni gute ba investing ese ni gute ba growing a business utangiye kujya kuri market analysis urebe imba ari ushaka gucuruza akantu runaka ugende uri abagacuruza ibibazo bahura nabyo numara kubona ibibazo bahura nabyo uzakuramo akantu kanote wagiye muri survey wagiye mu bushakashatsi bwawe bwa business ushaka kuzatangira ese abayirimo bobe babayeho bate babikora bate ese ubavugisha umukiriya gute kuko ari business zisaba ko gutaka customer care iri hahe bamuvugisha gute then nurangiza ubone gufata umwanzuro wenda uze muri ya relaxing machi uzirebe nta kibazo ariko wiho umwanalist mu bintu bitaza atari yo vision yawe akaba iryo kosa rero ribaho ku rubyiruko cyane cyane twagana ku musozo ya twakomeza tugana ariko twagana ku musozo ariko turasabwa guhora twiteguye ni nk'itegeko kuko abakire cyangwa abaherwe turi kuvuga billionaires bo ibibazo soko bitaza ku meza zawe ibibazo biraza nta muntu abone ibibazo ariko cya gihe cyo gukemura ibibazo ibibazo biza direct barateguye uburyo bazabikemura bari buyite babya vocaminga uburyo bazabikemura nimba usanga yaraguje banki ako nubwo yaguje banki afite ahantu yaguze plot akavuga ati si nta wamenya ejo bishobora kugenda gutya usanga bafite inzu zirenzimwe ikibikubwira usanga afite inzu zirenzimwe afite umuntu afite mancho nabamo ariko afite inzu ku mazi nta muntu yibamo arayishyira umuzamu nagara ubujije ahubwo ni property igice cyo cyose yahura n'ikibazo yavanamo ya mancho nziza akayihereza banki kuko yafashemo inguzanyo ari kuraninga company ye akajya gutura I Musanze muri kakazo keza ubona ari keza ariko atari nk'iyabamo atari nk'iyo yarasanzwe yes nicyo bagabe ariko twe bibazo bitujeho direct bitari twafecta Scott Anderson yaravuze ngo ntago bikwiriye kandi ntago binezeza kubaho muri bwa buzima mvuga ngo mpfuye kububamo ndagomba kubwinjoyinga kuko mbubayemo niba ari ubukene ngomba kuburyoherwa kuko mbwisanzemo icyo kintu yaracyanze
navuze ngo gerageza uko ushoboye kuba mu bukene ntago ari ikosa, ariko gerageza uko ushoboye nibura uyu munsi nibugize amahirwe ucreating ejo cyangwa se utegurire ejo ko haba heza kurusha uko uyu munsi hari hameze. Bosco, nicyo wabwira abari badukurikiye kubyerekeye kwitegura, ese bo bakwiriye kwitegura? Dusoza nababwira ngo urubyiruko bantu mudukwikiye, yaba we mukuru, yaba umwana, yaba urubyiruko muri rusange, wowe igihe cyo cyose utari wagira aho ushaka kugera, toza ubwonko bwawe, utoze mind yawe, uyereke inzira, uyiyihate, uyibwire ngo nshaka kugera ahangaha, ku buryo niyo wahura n'umuntu mu nzira akubaje ngo who are you, ubasha kumubwira ngo ngiyewe nduye ariko nshaka kugera hariya. Bivuze ngo mu byo uri bumubwire gerageza uvugemo intego zawe. Yes, intego yawe n'umushinga wawe, mbega ububizi nayo mu mutima, ku buryo niyo cyaba ari kifuzo cyo gusengera ubwira Imana ngo mana ya proje uziko guhera ahangaha kugera ahangaha ndayindire ngiye. Ya ubundi twe gutegura ubuzima bw'uyu munsi gusa, dutegure uyu munsi ku hazaza. Ku hazaza. Yes, nk'aba billionaires. Billionaires. Mwakoze kubana natwe, twabishimiye ku materi zanyu zirakenewe, kandi dukomeje gushimira abantu bose bakomeje kuduha feedback, abantu bose bakomeje gukomantinga, abantu bose bakomeje kwigira ku biganiro byacu, kandi nabo bakomeje kudusangiza zimwe mu bitekerezo byabo cyangwa se zimwe muri achievement zabo. Shalom, shalom. Shalom.